Yo, ndabasuhuje once again nongeye kubaha ikaze muri rya kiganiro cyacu urwanda mu bihe. Urwanda mu bihe narabwiye ni content tuzajya duhora dukora, tugende dusura ahantu hagiye hatandukanye, tumenye ukuntu tufata amashusho ya right now ukuntu hameze. Umwaka utaha tuzongere tuhagaruke dufate ayo mashusho, undi mwaka utaha twongere tuhagaruke, gutyo gutyo, ku buryo uzasanga ukuntu u Rwanda rwagiye ruhinduka nomari turebeye kuri ayo mashusho ari ibintu dushobora guhita tubona tukavuga tuti wow, uku niko u Rwanda rwari rumeze noneho rugeze ahangaha, ariko no mu buryo buri visual bw'amashusho. Of course hari n'abakora amavideo yabo ukabona nyine amashusho arahari ariko akaba atari yo main purpose bafite normally, right? So rero ni muri iyo case ino content twayizanye kugira ngo tube dufite just iyo concept, so tube dufite nyine izo videos zigaragaza aho hantu ukuntu hari hameze, uko ibihe byagiye bihinduka time after time. Mwaga mwese ko nakongereza nkazi ndakazi. Hanyuma no turi muri Nyamirambo, no turi gutembera, ndashaka no musiye gutemberana, ariko noneho tugiye kugenda ahantu bita kumusigiti, ngira ngo kumusigiti Nyamirambo murahazi mwese, turebe around yaho hameze gute, hanyuma turebe se nihe n'ikintu ubona ko kizahinduka mu myaka izagenda iza. So as soon as possible we keep on doing this, uko bizagenda bihinduka tugende tubibona, tuvuge tuti hano wenda umusigiti utangiye kugutwa n'amataje, tuvuga ati ariko turabyibuka hano hari hotel runaka, cyangwa hano hari inzu zimereye gutya, wenda umuhanda niba naho hakora, tuvuge turi umuhanda wahoze aha, ariko tube tubifite mu buryo buri vision. So rero tugiye gutemberana ku musigiti kabisa na around yaho, reka tugendane. Imihanda ya Nyamirambo kabisa. Bora nanone hazwi bya hatari kwa mayaka boro kabisa, baturunaga filime kuva na kera berekana n'imipira. Ubwo n'imipira baracyerekana, ariko imipira baracyerekana. Twaje no kwakorera mani casting ejo bundi, filime shasi nayizamo barankastinze birangiye natsinzwe. Yo, so guys, I just want to show you hano boro bitango kwa mayaka, tuteko tuna zenguruka twikubite turebe no ku musigiti. Turabizi hano hantu kabisa at any time ashobora guhinduka, ariko we have at least we have the memory na movement kabisa. So sare yo kwa mayaka kabisa ni ingi iyo ngiyo kabisa, iyo muri kureba aho ngaho imbere, iyo ngiyo kabisa. Ni inzira imanukamo hepfo, sare kabisa ni iyi ngiyi. Yegeranye harya ni hoteli, niba ari Hillview, nimba ari iki. Reka tugere imbere ya hoteli nayo turebe izina ryayo. So Kigali yo hotel na apartment byose, so biregeranye. I think you guys can see that kabisa. Uko imihanda y'inyamirambo biba bimeze around yo ku musigiti kabisa, ni gutya hasa 2024. Izi mvuma ziba zihibereye tuzareba kabisa za 2030 abana bacu baravutse, hano hantu barimo barahubaka ama etage. But now nuko nguko hameze. You can guys see hari haruguru naho turaza kuhanyura, ariko tugiye guca hirya kugira dutungukire ku musigiti neza fresh, tuko tuzenguruka naho tureba round tour yaho. So guys, keep this memory kabisa in your mind. Maybe next time nitugaruka you guys nzamuvuga ngo cyagiye ariko ndabyibuka hari ameze gutya, cyangwa mwese muzaba mwabyibagiye muvuga ngo reka twikorera video za 2024 ukuntu hari hameze. But that's I think now musigiti murimo murawureba imbere, uko iyo bisi yitambitseho hano ahangaha. So I think
tugiye kuzengurukira hirya kugira bigende fresh. Aha nawe kabisa ku musigiti murimo murahareba. Around yaho ni uku nguku 2024 kabisa hameze, urabona ko hasa fresh. Abantu bajya gusari bakinjirira hano, se baracyahinjirira. I think hano ni imiryango gusa ariko ntabwo bahinjirira. Cyese kara karyango ndi kubona gasa nagafunguye. So I think you guys murahabona kabisa. Tugiye covering around. Twegere hirya kabisa. Turebe how it looks like. Ubuntu nyine hasa. Turebe se nitugaruka umwaka utaha tuzasanga ibintu byahindutse, especially hano around yaho. Wenda umusigiti ntago wahinduka pe, ariko ntago wambwira ngo hano ntago hazabura guhinduka. Hano around yaho cyane cyane abaturiye abantu basanzwe, so nko muri ano makartier ibikorwa bigiye bitandukanye kabisa bigomba kuzagenda biza. Naragize igihe abana barimo bataha rwose dushutinga iyi video muri kubibona. I think you can see hano rero hano gusa. Now guys, I think you can see kabisa ko duciye inyuma yaho. Hariya boro no ukomeza ya Kigali, hari ukomeza ya Kigali hano gusubira harya ura murenge bawareye hari ujyana hari ugeza Gitega. Now see ko musigiti kabisa hano boro n'agafoto keza reka ngafata. So hano tuvuye narana ko dusa naho tuzengurutse. Twambuka kigenzere kuri hano rwa ruguru ni byiza. Ko warabuze. Tatwambuke guys. I think guys you can see tuwacu neza kabisa nono hano tuvuye. Si ubuse ibintu byose bizahinduka tuzaba tubibona hano nkakiretse wenda nk'ibiti tuzasanga byarakuze, ariko I think umusigiti nyirizina nibaza ko kabisa nta kintu cya danje kizahinduka keretse ibiti bizakura gusa. Yeah, that's it kabisa. I think you guys can see. So rero kabisa nituvana ku musigiti tuna trasara boro ku marangi. Boro ku marangi kabisa 2024 hari hameze gute? Hari amarangi naje 2023. Cyaje 2023. Naje 2023 nibwo yakoze hit. N'ubu aracyayikora 2024. Tuzagaruka kabisa za 2025. Tumenye se amarangi aracyakora hit cyangwa byaranze hit yarashize. But at least you guys I think uko muri kuhabona kabisa around y'umusigiti. So ni hangaha I think we can stop here tukajya ku marange naho mukahareba ukareba how it looks like ukuntu hasa. Yeah man. So I think you guys murahabonye kabisa ku musigiti na around yaho agiye mureba like movement zose zihari. No next video turaba turi ku marange. Ayo
murakoze cyane kabisa, ndabashimiye abantu twabanye muri turi gutemberana hano ku musigiti, nyemeza ko muhabonye, mbonye uburyo hari hameze nibaza ko umusigiti normal ntabwo wenda uzahita upfa guhinduka ngo wenda baba bavuga ati umusigiti urahindutse gutya, wenda nibaza ko ari projet ndende kugira ngo bavuge ngo umusigiti bagiye kuwuhindura bawubaka ukundi kuntu, ariko nk'ahari around yaho ziriya nyubako ziri around hariya ni ibintu bishobora ko zahinduka bagashyiramo ama etage, bakahindura imihanda whatever. So 2025 tuzongera dusubireyo tuhatembere, turebe ukuntu hameze, turebe ikintu cyahindutse, turebe wagwana. So rero ndabashimiye cyane, reka mu kanya video iri buze gukurikira kabisa tuze gutemberana tujyanire mu marangi yo murahazi kabisa, murahazi cyane, ariko tuze kujyanayo right now tuhatembere turebe ko nibaza uko ameze nonaha 2025 uko azaba ameze, 2026 uko azaba ameze, 2027 wasanga zanagira igihakana hava nta wamenya, ariko we keep that memory. So ndabakunda cyane rero, Imana ibaha umugisha, and you guys keep around, subscribe, ndabakunda cyane, ciao.